Gihe hari ukuntu umugore akwigiraho, ashobora ati singuha, mufitanye ibibazo akagutera umugongo, akambara ikariso akayirarana. Kuba rero nawe wamuturuka inyuma ukamupfumbata, urabyumva, maze ubundi ukajya ufata igitsina cyawe ukagishyira hagati y'amatako, urabona aryamye areba hirya aguteye umugongo gutya, nawe ukamuturuka inyuma nk'umupfumbasi. Iyo ubwayo iba yabishatse. Hanyuma uko igenda ikora hagati y'amaguru niko ururenda runyerera ruva mu gitsina cy'umugabo rugenda rukora ku mugore, umugore akumva arabishatse. Icyo gihe umugore ashobora kwigira nk'utabishaka, nk'usinziriye, akajya yituna. Ni uburyo bwo kwereka ko abishaka, ko ahubwo ashaka ko imwinjiramo. Iyi ni technique mu gihe umugore yakura umugongo. Position yose umugore yaryamamo wabikoramo. Yagaramye wamujya hejuru, yubitse inda baturuka inyuma ikajyamo. Inzira zose zigira i Roma. So n'iyi position rero, kuba yaguteye umugongo mu rwego rwo kudashaka kuguha, nawe mupfumbate, ubundi use nk'wishyira hagati y'amatako, umureke, ntusunike, umureke. We azajya asa nk'umuvinga gakeya kugira ngo ijyemo, ntuyishyiremo. Babyita kumutera ipfa, kuyimwima. Kuyimwima ntiyakwiriyeho se akwereka ko atabishaka. Inshuti, arakomeza yinyonge, umureke nawe wihangane. Kandi uko agenda yinyonga urabyumva, biragutera sentiment cyane, ariko please ntiwinjire. Ase nk'utuna ikibuno kugira ngo ujyemo, umwihorere. Ida yaba aryamye yambaye ikariso cyangwa atayambaye, umva biragutera sentiment cyane, ariko please ntiwinjire. Ase nk'utuna ikibuno kugira ngo ujyemo, umwihorere. Ida yaba aryamye yambaye ikariso cyangwa atayambaye, buriya aryamye atayambaye nibyo byiza. Iyo yaguteye umugongo yishyira hagati, urumva ku buryo iki kibuno gikozemo, yishyira hagati, urumva aba ari hafi y'igitsina cye neza, ubundi uyihorere. Birarangira tohe kugeza akubwira ati noneho mbabarira. Niyo nayo n'indi technique mu gihe umugore yanze kuguha, yaguteye umugongo, bikore gutyo, ushyire mu matako y'umaze, ubundi umwihorere. Birarangira bishatse yinyeganyeze, yamuvinge nawe. Aba ariho kwinginga. Yego, ubwo ni uburyo ki bwo kuguteguramo kandi nawe yiteguyemo. Icyo gihe ninyerera gato ukinjira, urasanga ari weti yabishatse cyane.